Ndagusuhuje wowe ukomeje gukurikira Big Light, ndagusuhuje cyane kandi nkwifurije amahoro y'Imana. Ushobora kuba ufana cyane cyane ibyamamare bikora muri muzika ndetse cyangwa se mu binyamakuru bitandukanye like nk'aba ngaba cyangwa se aba ngaba, ukaba ubafana cyane ariko utazi ubuzima babayeho, utazi n'uburyo baba barazamutse biturutse kure cyane, bakoresheje YouTube channel bagatangira guhembwa amafaranga menshi menshi cyane, bikabateza imbere kugeza aho wowe ubamenye. Ibyo ngibyo nibyo tugiye kwigaho muri iyi minsi, tugiye kujya dukora ibiganiro bitandukanye, duhure nabo tubaganirize cyangwa se tubakoreho content zibavugaho mu buryo butandukanye, ibyo tubifatanyije no kuba dutembera umunsi ku munsi tureba ibindi bikorwa bikorerwa n'ahandi. Njyewe mukurikiye ni Big Light, iyi channel ni Big Light, njyewe ni Big murambona kabisa ni Light, ndagusuhuje cyane kandi nkwifurije umunsi mwiza, yeah, tubonane mu kanya. Weho wahoze wibaza ukuntu ushobora gufungura YouTube channel ngo ukorere amafaranga, ube nk'ibyo byamamare bindi twahoze tuvuga kuri YouTube channel, ubashe kugeraho ubashe kuyakorera amafaranga umere nkabo. Ubu ngubu muri iyi minsi nibyo tugiye kujya tuganiraho, tuziga ukuntu ufungura YouTube channel ikakubyarira umusaruro nk'abo bose b'ibyamamare tubona, dutembere tuganire nabo cyane cyane mu mujyi wa Kigali ariko niho bakunda kuba bari, tuhatemberere tuganire nabo tumenye ubuzima babayeho, ese YouTube channel byaciye mu zihe nzira kugira bazifungure, ese byafashe igihe kingana ute ngo batangire guhembwa, aribyo tubasha kwigaho tubikurikirane maze ubundi tujye tubagererayo. Iyi wumva ni Big Light, ni Big Light, ni Big Light inyuma ugashyiraho ka buji.